Karori. Karame. Karamizwa ingoyi, ngwino hano. Hakuze mukamuso ni mwanama. Kama amatwi imihini, sindi umwana wa nyoko. Iki ni igitangaza. Hako mukamuso kumara bavuye babaye iki neza? Karo, mbere yuko tuvugana ikintu icyo ari cyo cyose, banza ushyire izo nkeri hasi. Ko mukamuso akuzishira hasi se watse nabanza nkazishira inyuma y'imbavu tukabona kuvugana. Inyuma y'imbavu ni hehe? Ni mu nda. Kandi Karo, ntundakaze, kuko umuntu akeneye kukubwira ibintu biri serious ukigira ko umwana w'imyaka 2. Ndagapfusha Karekezi na Gafishi banga biga, ntabwo ndi umwana w'imyaka 2. Ubwo se utitwara nk'umwana w'imyaka 2 ni hehe? Ushobora kunsobanurira ibintu wakoze mu gitondo, Karo? Ariko mukamuso, Ni iki? ubwo koko uracyandakariye ibintu nakoze ku cyumweru mu gitondo, tukaba tugeze ku cyumweru nimugoroba, uracyandakariye koko? Ubwo se ugeze mu gaciro ni amasaha ngaciyemo ku buryo ntoba nkirakaye? Mukamuso, Ni urumva ibi se atakiri amasaha menshi, kandi ubwe ko ijambo ry'Imana rivuga ngo nimba urakariye umuntu isaa 2 za mu gitondo, twagire saa 3 kimurakariye. Ubwo utekereza ko kantu wakoze ko kunca inyuma nshobora kukibagirwa, Karo? Ariko umuntu utambeshye, aho hantu byanditse ni hehe muri Bibiliya? Nakoze mukamuso. Ni iki? Ubwo koko singira ntayitwaje ngo abasoma muri Matayo 5 mbwire ko byanditse. Hansomere, ni wo uhavuze. Mukamuso, singira Matayo 5. Iki gitabo cyanditse mu ruhe rurimi, Ni Karo? Mukamuso, ubwo igitabo nyine cyanditse mu Gishinwa, aho haranditse ngo nurakariye umuntu isaha y'isaa 2, tukageza isaha y'isaa 3 ukimurakariye. Ukambeshe rero, nawe waragiye kugura Bibiliya y'Igishinwa, wanze kugura Ikinyarwanda ko utazi kugisoma, abantu bari kukote. Gusa mukamuso, ko atazi gusoma Ikinyarwanda bikwiye ko atazi gusoma n'Igishinwa. Igishinwa se uragisoma? Ufite soko uri Umushinwa, ufite soko uri Umushinwa, wowe Abashinwa uri he nawe ku buryo wosoma igitabo cyabo utazi n'Ikinyarwanda? Ako mukamuso, Ni iki? iki gitabo kuri kugikinisha mukamuso, iri ngiri kugira ngo si ijambo ry'Imana. Ni ijambo ry'Imana rya ba nyiraryo. Nose mukamuso, kankubwire none, iyo umuntu ari kuvuga indimi ubu kugira ngo za ndimi yazikuye hehe? Hari ubwo yazize mu shuri? Za ndimi ziva ku Uwiteka. None iyo ndi gusoma Bibiliya y'Igishinwa mukamuso, umwuka w'Imana aramanuka akaryumva kandi neza cyane. Yemwe, ariko nk'uko tumusoma Igishinwa ye, wosoma umwuka wabwo ni imyotsi. Ako mukamuso, kankubwire, buriya uzi ko kuva na kera ngiye numvagamo impano kuvuga Igishinwa? Ntayikoma. Ariko mukamuso, ugira ngo ni Bibiliya y'Igishinwa gusa se? Ubu ni njyewe mfite impano yo kumva no gusobanukirwa Igishinwa kandi mu buryo bworoshye kandi cyane, buriya mfite tekinike nkoresha. Mukamuso, nimba uzi ngo kubesha, noneho uzashaka filime y'Igishinwa uyitereke nka hariya, ubundi nigusobanuriye kuva kuri 1 kugeza ku 100. Uje ubesha abo usanzwe ubesha. Akoze mukamuso, ndakoresha. Mukamusoni. Ndakoresha ngo bigende gute? Karo, ndakuzi. Nose mukamuso, Uzi ko wakwibya. Nose mukamuso, ino Bibiliya sinjye ushobora icyumba cy'amasengesho, hari umunsi na rimwe naraga ngo dusoma aha ngaha mugasanga atariho? Si ibyo namaze gukoresha y'Igishinwa se? Ahubwo manzi mfite bazimu, nimba utaroga ufite abazimu. Mukamuso, nakwiye ngo ni wa mwuka w'Imana ugasobanurira abantu. Ku mwuka w'Imana kuri Karora, ubesha abantu batari njyewe. Mukamuso, uje ndeba ukabona nta mwuka w'Imana undiho? Nose uzobona naturutse ikuzimu, naturutse kwa Rusofero? Nawe urabizi neza ko nta mwuka w'Imana ukuriho, Karora. Mukamuso, umwuka w'Imana ndiho. Hanyuma si Bibiliya y'Igishinwa ndanyisoma, niki kijya kinsomesha ko bizi ndizi Igishinwa? Si umwuka utanga kayisobanurira? Nakubwiye ngo ufite abazimu ahubwo. Mukamuso, Ni iki? njye nashatse kwemeza abantu tavuga kugira ngo abantu bazemere umwuka w'Imana undiho, cyangwa muri Bibiliya y'Ikinyarwanda nsaba ngo nzi no gusoma. Utazi gusoma nyine, ushobora kugura Ikinyarwanda ugasomera. Utabizi ko utabizi, ariko mva mukamuso, Igishinwa ndayisoma kandi bikumvikana. Nose ntabwo njanye mu cyumba cy'amasengesho utabonye mbabwiriza mwese? Keretse ubuzana k'umushyitsi w'Umushinwa hariya ku rusengero, maze akumva ibintu uri kuvuga amafuta, akagukubita ikibuno kagica. Ariko mukamuso, uzagize n'umushyitsi w'Umushinwa ko mwamwize umwaku ko yatakunda akanyejana iwabo Umushinwa, none mukasigara muri kubaramana nta mwigisha mufite. Ntagukunda wowe, nawe uragiye bafata amatwi kuko ntiwumvisha Gishinwa. Ibyo uvuze barabyumva bagira ngo ni ibintu bizima, ariko Karo, ndagusengera. Mukamuso, kankubere muzi tusaga nko mu isoko tugahura n'Umushinwa, uzumve ko utazavugana nawe, none Igishinwa akakitudubiza wagira n'ubwoba. Umva Karo, inzitwazo zawe reka tuzihorere. Ushobora kumbwira ikintu wakoze mu gitondo? Aho mukamuso, nawe tugakabyita ubu kuba nawe urambura ikibuno kinini nkamukurikira, urumva reka naciye amabere. Maze barabivuga ngo umugabo ni umwana wundi, kagira ngo ni imikino. Nuko ye, hanyuma se wowe uri umwana wa mama mukamuso? Ni iki? Ceceka, nawe uri umwana wundi. Karo, ndabizi ko ntari umwana wa nyoko, ariko kuko ibanditse bakavuga umugabo ntibavuga umugore, uwo mugani ni wawanditse? Mukamuso, Ni iki? ntabwo ari wowe wanditse, ariko umuntu wawanditse yari umusazi nkawe. Umusazi kawe? Aho garuka uri kumuvuga ngo uwo muzi cyangwa niwe wawanditse? Mwandika arakubeshe, ngeyo mwandika nakwandika ko umugore ari umwana wundi. Ariko nyagasani, waramwaye, ntawanditse. Ubundi se ari kuwandika warize? Nuko ye, kwiga se no kwandika bihuriye he? Ahubwo se bitaniye? Nuko ye, wowe se wize bikumariye iki? Umugabo ntabwo aguca inyuma buri munsi buri munsi. Karo, uvuze ngo iki? Karo, uvuze ngo iki? Ngo uhora ukinywa buri munsi buri munsi? Iki ni igitangaza. Ntabwo mukamuso. Njyewe nigeze mvuga ko nguca inyuma buri munsi, buri munsi? Ariko karo, ko n'umusazi asaragaho ku ijambo, urumva ndi uruhinja rwo kutumva ikintu ushatse kuvuga. Hamwe mu rwobo buri muntu gukuramo ako mukamusore, hanyuma se umusazi arasakagwa mu jambo. Njye wigeze ubona ngo hasi ko nisanga? Wigeze ubona ngo Ariko karo, uza umusazi kugeza ryari? Ni ukuri urushaka unashatse ni bwoko ki? Iki ni igitangaza. Unca inyuma warangiza ukaza no kwirirwa ubimbwira mu nzu, utasoni. Ko nakubwiraga ibintu birimo umugani, nigeze kubwira ko naguca inyuma nguca inyuma buri munsi? Umugani we, karo? Mukamusore, umugani nusomaze gucira umugani nk'umugabo ngo umwana wundi iyo myenda wari ukuyicira. None iyo ukuvuze ngo unca inyuma kuko nize, bihuriye hehe? Ntaho bihuriye nyine, bandi kubwira bose ko kumva ari ahantu bihuriye. Ako karo, ujubwira ngo uzi ko wagira ngo sinize. Gusa mukamusore, Ni none iki? Nimba warize, uwo mutwe ukoresha iki? Ibintu wize ko ntacyo bimaze, ko udatekereza, ko nta kintu kizima mbona wagezeho? Karo, nimba Ukifata- nta kintu kizima nageze, se wowe wageze ku? Nyine ko wifata nk'umuntu utari twe, njye nemere ko ntize, wowe wize bikumara iki, ko nta kintu na kimwe wari wagezeho? Ubundi si hene mbi woyizirikaho inziziri. Nuko ye. N'ubwenge bwari bundi waba bukuyemo, ko nawe ko ntakigenda nawe ra. Ntaye nembi ko rutape nawe uje. Ai, ni ukuri ubwenge nari mfite warabunyereje, kubera ko nayo ntakigenda kiri mu mutwe. Ugira ngo nubwo utigaga, ugira ngo ntabura kwiganaga amakuru yawe. Amakuru yanjye yahise. Abarimu bakwigishaga bose bari inshuti zanyu, twageraga kuragira bose. Nari umunyeshuri w'umuswa muri classe yanyu yari wewe. Ariko Kugira ngo amakuru yawe uzi. Mukamusoni nkarwa we, none se yambaye nirirwaga nzana nabikuraga he? Mukamuso, barabaga ko bose bakwigishaga, kugira ngo simbazi brother wa inshuti zanyu turagirana. Ariko bara bose barakubwiye bati: "Mukamusoni nubwo mukundana ni umuswa, niwe wa mbere abo." Mukamusoni, ibyo tubireke. Umva Karoli, n'ubundi ibyo ntacyo bitumarira, ahubwo nsubiza ikintu nari kukubaza. Aho mukamusoni, ni ukuri biraha nta n'ubwo nigeze guca inyuma. Reka aho mukamusoni, ubu si bugenda kumva amagambo yawe baje bakubwira wose nuko byagenze wari uhari. Ahubwo se wanciye imbere? Nuko ye, ahubwo se mukamusoni, ndakwiye ko naguciye inyuma? Aho Karo, ko amakuru yose nyazi, ko abampaye amakuru y'abagabo bizewe, wombwira ni ukuri. Ariko iki ni igitangaza, kuva kera abagabo basigaye bagira amagambo ra mukamusoni. Ni iki? Abagabo bazakubwira amagambo ukayemera, amagambo y'abagore, mukamusoni. Amagambo nyine nayo bagore, kandi nabibwiwe n'abagabo b'inshuti zawe noneho. Aho mukamusoni, Ni ahubwo iki? siko abagabo basigaye bangwanya. Bakurwanya se ngo Bamaze ufite kubona ko maze icyizere kubayobora. cy'umusabini? Bamaze kubona ko njya mbayobora, buriya batangiye kungwanya, bamaze kubibona. Ntibakugwanya, ko n'akavido bakanyeretse uri, ariko iriya video ndi kuyitekereza kumva umutima ugiye gusimbuka. Nuse mukamusoni, kutamaje ukuntu byarangiye ngo mbikubwire, ngo mve ku murongo, nkwicaze nguhere kuri rimwe ngweze kuri zero, mbirangize byose, ubu ngubu ko uransinze ibintu utarazi neza. Ngaho bimbwire, Karo. Umva nkubwiye ukuntu byageze, mukamusoni. Urabizi ko kuwa gatandatu bamwe ngo ku cyumweru niho uzagira gute, niho uzaba uri muri protocole uri kwicaza abantu. Takati rwose nta kibazo. Ubwo nyine tasi yatangiye urusengero, nicaza abantu ku murongo, ngenda mbicaza. Urabizi ko najya hariya akazi ko kwicaza abantu, mba ndi ku murongo, ab'ibyubahiro mbicaza imbere, abatari ibyubahiro mbicaza inyuma. Ngaho da. Nta giseka mukamusoni, gusa abantu bose nabicaza imbere, bose ni abapasiteri. Ngakomeza umbwire, nta kibazo. Naho uje kandi twabishoshe umurongo bose, ubundi ndakubwira ubundi udashaka no kunywa. Nyine mbwira, ni abantu b'ibyubahiro n'abatari b'ibyubahiro, ko ari byo binshanze. Gusa mukamusoni, ubu umupasiteri aza akamwicaza imbere n'umukristo akamwicaza imbere. Nta kibazo Karo, nsobanurira. Cyangwa umukristo w'umukene namwicaza imbere, umukene akamwicaza inyuma. Ariko umukene umurebera hehe, cyangwa umukene umurebera hari n'abantu bagushuka ukabona Ko abantu mfite babiri barakiza. Ko mfite ijisho risesengura, umuntu ukimubona ndavuga ati: "Uyu muntu bitewe n'ukuntu ameze n'ukuntu yambaye, uyu yaraye atanariye, nta minsi ko aricara inyuma." Ukara uzobona ijuru ni ukuri. Utaribona se n'irya so cyangwa n'irya nyoko? Sorry. Ngakomeza umbwire. Ukuntu byagenze, mukamusoni, na agiye kubona barahebye umugore w'ikibuno umeze neza pe, ndavuga ati: "Uyu mugore ni umushitsi, ndamujana nyine, ndamwicaza mu myanya y'iki ibyubahiro." Ariko uko babwiza ngaja mucunga, nkabona ni umugore ufite ibibazo. Aho mukamusoni, kubera akazi afite byawe. Ako se ndakazwe n'iki? Ndakubwira ibintu nuko ndashaka kunyumva. None se amatwi rwanda nayagurishije cyangwa nayakuye? Hanyuma se ubwitanga itama muri kibazo, usanga abantu baragusobanurira ukifata amanyuma. Uwo mbwira ibyo umbwira. Mva nyine kubwire rero, ubwo rero nakomeje kumucunga, uko babwiriza kabona nyine ntabwo yishimye, ntabwo ameze neza pe. Ati: "Uyu mugore afite ikibazo, ushobora gusanga afite n'ikibazo kiza kimukubita." Mukamusoni, nibwo rero iteraniro ryari rikirangiye, murasohotse yitonze, nta muntu asuje, nyine ubona ko afite agahinda pe. Ndavuga ati: "Uyu mugore ngomba kumukurikira akamenya ikibazo afite." Niyo mpamvu rero bakwiye ngo nagurika uyu mugore w'ikibuno, nawe ubundi ntibazi uko byarangiye, ntibazi uko byagenze, ahubwo amagambo y'abagabo tu bakavuga gusa batazi uko None se byagenze. ni ukuva ryari ukurikira abantu b'abakristo mu rusengero bafite ibibazo? Gusa mukamusoni, Uri umushumba, uri igiki? Nusura sintama y'itorero, mukamusoni, si ubugingo tw'itorero, si uba agomba kumukurikirana ukamenya ngo umukristo mugenzi wawe afite ikihe kibazo, niba ameze neza cyangwa Ubu atameze se neza. kuzi ibibazo ba Mukagafishi bafite na ba Mukakarekezi, ni ryari ugeze bakurikira ukaja no kubabaza uko bimeze n'aho Ikindi bigeze? Gitangaza ko mukamuza nawe uje ureka rwose mukamugafisha mukakarekezi, bari abagore b'imbavu badafite b'amagufa, uramwe bamukurikirana ibiki ko? Ariko nyagasa. Noneho ukurikiye uwo mugore kubera ko afite ikibuno, si ibibazo wari ukurikiye. Mukamusi, ndi kuvuga mwanyumva neza. Ubu se ni iki ntumvise? Ni iki ntumvise? Akose mukamuso, kumenya n'ibindi bintu bakubwira ko utazi, nkaba ndi gusobanura ibintu, hari ibindi bintu uzi bagushijemo utazi. None se uri umushumba, wiga iki? Ngiye mu itorero ukora icyo cancange. Se mukamuso. Wabona afite ibibazo reka, ntiwigeze usenga, wari uri wamufokasinze, uri kumubonamo ibibazo. Ibibazo se wabwiwe n'iki ko? Se mukamuso, ntabwo ngiye kuri icyumba cy'amasengesho. Ni wowe. Ntajya mu itorero, mfite département mpagarariye, mba ngomba kubwira na buri muntu. Kureba abantu bafite. Ariko se tabariya mukamuso, ariko nawe nubwo uri umukristo, uno uri umukristo, wowe uri umukristo, mugenzi wawe ameze nabi, uramukurikirana ukareba ikibazo afite, ariko urumva. None se ibibazo wasanze afite ni iki? Reka nyine kurangirize, niyo mpamvu kubwira ngo wivuga mbere, wiceza mbere y'umuziki. Okay. Ubwo rero ntabwo namukurikiye, ndagenda, turagenda, namukurikira gake gake, iseta burenge kabisa. Ndagenda, mbona ageze iwe, mbona ninjiye, ndavuga ati: "Uyu mugore ko utagiye yababaye, ashobora kuba afite ikibazo cyangwa afite kuruga ruja rumukubita rumuraza ku nkeke." Ndavuga ati: "Aha ngaha ngiye kubikemura." Ubwo ndagenda komanga, twabuze ikintu cyatangaje. Yasohotse, numva ikirimo avuga si Icongereza, si Ikinyarwanda, si Icyarabu, nsanga avuga ikirimi ntazi. Mukamuso, namwaye, nataje n'imyizi muzo, ntabwo nicyo mubwira, ntabwo nicyo mubwira. Ariko wamana narabikubwiye n'ubundi, wowe amasengesho nsenga tuzacinye ngo bikunde. Uzi mukamuso, Ko wari ugiye pe. Ibwira Imana ugasanga avuga ururimi wumva wari kugaruka. Nose namukurikiye ngo muce inyuma, urangiye kumukurikira akavuga ati: "Kangende tugere iwe, mubaze ikibazo afite, numve ikibazo afite, numve ko ari cyo namufasha." Ariko Mana nsenga, si ubona ko ndakabizi ntunde gusenga, ariko Imana ije inyumva. Wowe uzoje n'abatereta gutya bakwanga bwo bagutuke. Wize umugabo w'umunyange, sinkozi y'amabi, uri kuja kureba wese ushinzwe iki? Ese utabonye benshi mu cy'amasengesho? Icyumba cy'amasengesho se yigeze aza kukubwira ngo ufite ikibazo? Ako mukamuso, uwo muntu ufite ikibazo ntabwo wamenya. Ngo tiworeba barise, ngo tiworeba bamuregwa, ngo kira kuko bafite imbavu ntoya, none se bo ntibagira ibibazo? Ese mukamuso, ntibafite abagabo babo bari hamwe buri munsi? Ariko wasebye pe, wasebye kabisa. Ahubwo urabimbwiza ko utaje ugira isoni. Ndiwona guceceka, mukamuso ntagira ngo namuciye inyuma. Kandi babo uri ko naguca inyuma, mukamuso? Oya, nta kibazo, ariko urasebye igise bucuye, byari kuruta ugaceceka nkakurakara nkamuciye inyuma. Mukamuso. Nyagasani yo.